Inarimbuye kubagara ibishyimbo none ahangaha nk'uyu mwanya ngeze hano hepfo bambwira yuko ngo hari umuntu w'umugabo ugisha umugore niko nabyumvishije uyu mugabo niwo nzitwa basigayabo na nyina witwa Feridiana barimo baragikitse ngo n'icyabana n'uyu mugore nyine yazanye umugore wa mbere baratandukana undi uwo batandukanye yari afite umwana undi ni uwa kabiri yazanye ngo bari bamaranye nk'amezi atandatu uwa kabiri aya makuru y'incamugongo yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 19 z'ukwa 2021 aho abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Bugarama baterefonye bavuga ko umugore wa Basigayabo Jean Marie Vianney w'imyaka 39 ngo asanzwe mu nzu yari asanzwe abanamo n'umugabo we yiyahuye ariko ubwo twahageraga aya makuru yaje guhindura isura kuko bamwe mu baturage bageze ku murambo wa nyakwigendera batashatse ko amajwi yabo n'amashusho bijya ahagaragara bavuze ko uyu Basigayabo ari we wiyiciye uyu mugore ngo dore ko ku mugoroba w'itariki 18 bari barwanye inkundura ariko bakaza gukizwa n'abaturage ngo kandi ikindi bashingiraho ni uko aho basanze umurambo wa nyakwigendera iruhande rwaho bahasanze amaraso bigaragare ko Basigayabo ashobora kuba yiciye uyu mugore yarangiza ngo akamumanika mu rwego rwo kuyobya uburari ibyo bamwe mu baturage banasaba ko hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera barwara ntago nabimenye ndetse na mu gitoro nta makuru nari mfite yo ajyanye n'uyu muryango nanjye ubwo naje mu bandi gutyo nabyumvise mu gitondo bavuga ko umugore we yiyahuye nimba event yabaye ikibazo kigaragara hari ababishinzwe bagomba kubikurikirana kandi n'ubundi ikintu iyo cyabayeho kibaho ku bw'impamvu kuko nyakwigendera umurambo ushobora gukorerwa autopsi bakamenya icyo yazize nimba yiyahuye cyangwa yishwe muramukazi wa nyakwigendera avuga ko ngo musaza we atashobora kuba ari we wiyiciye umugore ngo dore icyo ashingiraho ni muramukazi wanjye uriya ni musaza wanjye nyine yitwaga nzi twamuhamagaraga ni Bazire yitwaga Bazire niko twamuhamagaraga aya makuru mwayamenye mute ngo ku munsi w'ejo ahagana ku isaha 9 nabwo bararwanye ngo bari bafitanye amakimbirane kurwana ku ejo byatewe n'iki ku isaha 9 ejo ntabwo ari isaha 9 bashwanye mu masaha 11 abanyeshuri bataha ubwo ndangije nibwo umwana yaje mu rugo amanukanye na musaza we aramubaza arabaraje ambwa ati mpati uwicaye aha ati waje ukajya kureba ati Basigayabo ko umugore agiye kumwica ati bamwambuye inyundo ati mama mwambuye inyundo yari agiye kuyikubita Basigayabo ni umugabo nyine umugore niwe wari ugiye gukubita umugore inyundo habaraye umwatsi ubu ibyo byavuyeho mu gihe yakagize ibyo bari bamwatse umugozi yaragiye kwinigisha n'ibinini by'imbeba yari afite mukecuru barabijyanye arabibaka abijyana mu rugo ubwo nibwo nahise nanjye mpagera ndababaza mbaza mukecuru se mukecuru bimeze bite ibintu umwana ambwiye bimeze gute ati reka da ati muramukaza wa yari yishe umugabo ati mufatanye ibintu yaragiye kwiyahuza ati none ati ngo uyu mugozi n'intuza n'ibinini by'imbeba yaragiye kwiyahuza ibyo binini by'imbeba ibyo byavuye ahita afata inyundo noneho ngo agiye kuyikubita umugore umugabo amwice ayo makimbirane yarashingiye ku kiza amakimbirane yarashingiye ku ki bapfaga iki nyirizina ntabwo nzi ibyo bapfaga umugore umugabo nyine we yafashe intuza yo yihanaguriye inkweto yaragiye kwigendera umugore umugabo umugore aba araje abaramusingiriye amufashe mu ntuza mu mashati ishati abayimucagaguriyeho ya mbere iriye mu bubonanye yambaye ni iya kabiri indi yayimugire umugore yayimushwanyagurijeho yayigize uburere mu busanzwe bari basanzwe babanye bateze babanaga neza kurwana kw'ejo bakimbirana nta tuzi bapfuye oya nta kintu nzi nta kintu mbiziho rwose bari bamaranye igihe kingana iki babana amezi 8 niwe bakwitana kwa muganga
ko hari amakuru avuga ko aho umurambo wa nyakwigendera wasanzwe hirya yaho bahasanze amaraso bigaragara ko ngo ashobora kuba yamwishe yarangiza akamumanika abafuga aya makuru bari kuyakura he ese wageze kuri uwo murambo wa maraso wayabonye n'ese umugabo yaba yanyuze he amwica kumugabo yaraye hanze umugabo yaraye hanze nge navuye hano mu masaa 5 n'igice zijoro umugore hose ari mu gikari hari hakinze ari ku irembo hari hakingiyemo hose m'imbere umugabo yaraye hanze mu ngewe ni ubwanjye ngewe nigiriye pfiriye ndabwira inte mwebwe ibi bintu ntago warara hanze nk'umuntu w'umugabo umugore ari mu nzu reka twitabaze iki ubuyobozi buze buhagere bukemure ikibazo cyanyu ubwo ni kwa nahise manuka njya mu gashyushya chaka n'abashinzwe umutekano nta numwe nigeze mpabona narinze nambuka n'ikirarondo nyandagaruka ndeba no hijya mu cyuga nsanga nta muntu uhari numwe ubwo ni bwo nahise nzamuka ndaza ndeba n'umunyesibo umunyesibo mugezeho umu mama we umudamu we niwe twavuganiye mu idirishya ntago yigeze akingura ndamubwiye nti mu rugo hari ikibazo bwira umusaza ahagere aze umugore nibasigabo yagize ikibazo n'umugore umugore yanze gukingura ubwo nibwo nahise nzamuka umusaza aravuga ati ngiye guhamagara abashinzwe umutekano bahagera ati ngewe ntago nabyuka ya masaha muri iyi mbeho nuko ubwo niho narangije mita nzamuka ngaruka hano mu rugo nsanga umugabo aracyahagaze hara ku irembo aho namusanze sangahe sayine zari zirimo mwaje kumenya amakuru yuko uyu mudamu yapfuye gute ntago twaje kuyamenya nta n'uwigeze akingura polisi nizo ubuyobozi nibwo buhageze buraza bici intuzuruge bararwica bamaje kurwica nibwo bakinguye basanga umuntu yimanitse mu mugozi ninde wari uhamagaje izo nzego z'umutekano zirimo polisi bo tubashije kwitabaza mu gitondo mpageze njye mvuye mu rugo mu gitondo nitabaje umuyobozi w'inkeragutabara ituye hano hirya ndamubwiye nti mu rugo hari ikibazo nti ku muntu agira ikibazo ntimuze nk'abantu b'abayobozi ntimuze gutabara abaturage ngo murebe ikibazo bagize abantu bashinzwe umutekano njyewe n'ukuntu naje nkabashaka nkabahiga nkabura n'umwe ubwo rero nibwo ati nanjye ati ntago twari duhari ati twahise tuzamuka tujya kabizoza tujya gutabaza iyo bari baduhamagaye ati ko nabo batewe hari ikibazo ati tuje mu gitondo nti rero aho kugira ngo ngire ati ko wihuta cyane mba kwihuta cyane nti umusaza wanjye yaraye hanze kugezana n'ubu ngwino tujyane mu rugo urebe ikibazo kiriyo nibwo tuhise tuzana kazunga arahagera arahondagura icyugi yahondaguye hano ku irembo abura umuntu umukingure ajya no mu gikari arahondagura dekada ubwo nibwo rero duhise tumubwira ati ati aho bujya ngo nanjye ati ntago nabyiherena reka mpamagare abadukuriye bahagere baze barebe ikibazo gihari nuko niho ndangirije aha kandi twavuganye n'umukuru w'uyu mudugudu wa Bugarama mu ijwi rye ryeruye avuga ko nta byinshi yatangaza kuri iki kibazo ngo bitewe n'uko ari inzego ziri kubikurikirana yitwa Emmanuel Musoni umuyobozi w'uyu mudugudu wa Bugarama mu murenge wa Jari abo ayo makuru ntago nyazi ariko hari inzego zibishinzwe ibyo byose ziri buze kuduha amakuru y'ukuri ntago ayo makuru ntacyo nayavugaho kuko sinayemeza cyangwa nyahakane kuko nta bimenyetso nyafitiye wowe ayo maraso nayabonye oya ntago nta suko nayabonye ahubwo ntabwo nitegereje kuko hari izindi nzego zabikurikiranye ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu
Urwego rw'ubugenzacyaha RIB bwari bwatangiye igikorwa cy'iperereza kugira ngo amenyekane ukuri kwimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera mu gihe uyu mugabo basigaye abo yari yamaze gutabwa muri yombi. Ubwo tuzagira andi makuru mashya tumenya kuri iki kibazo, dore ko basigaye abo ngo yarafitanye amakimbirane n'uyu mugore, dore ko ari umugore wa kabiri nyuma y'uwo yarasanganywe batandukanye, tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataka. BTN TV mu murenge wa Jariho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.